Ku munsi w'ejo mu Nzove, Kayishema Izabayo bakoze urugendo bajya kudukurikiranira imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport. Reka tubahe umwanya. Bo, tunashukuru Mungu kwanza kwa kumaliza mwaka wa kwanza salama. Tutangie mwaka undi, tunazani Mungu atasaidia, mambo yatakuwa vizuri zaidi. Mbo, abakinyi bameze neza, naona ni bajore bazuri bote, tutapambana tuangalie kama tutafanya vizuri zaidi huu mwaka. Bimeze neza cyane, safi kabisa. Iyi timu kabisa, timu y'Abanyarwanda, tumeze safi. Nkurikije n'abandi bataraza, negereje Fall Ngagne cyane cyane. Nawe buriya hari ukuntu bizagendamo nagarukamo ejo bundi mu kwa cyenda, zatizeye kabisa. Uyu mwaka urifuza iyihe Rayon Sport? Ndashaka Rayon Sport itsinda inatwara ibikombe, niyo nkeneye. Rayon Sport mu matsinda urayizi? Ndayizi. Ubu urabona ko kuri Rayon Sport dufite yajya mu matsinda? Kandi twagiye. Kuri wa gatanu, mu kibuga cy'imyitozo cyo mu Nzove, Rayon Sport yakoze imyitozo ifunguye ku bafana ndetse n'itangazamakuru. Reka mbere ku bwitabire, uko urebye ku myitozo, aho kwinjira byari ukwishyura, ukubona umubare nibura abafana bageze hano kuri kino kibuga cyo mu Nzove, umuntu avuga ko koko ikipe ikundwa, ndetse n'imyitozo yabo ikaba iba ihanzwamo amaso cyane. Ni imyitozo kandi yakurikiwe na perezida wa Rayon Sport, Twagirayezu Thadée, aho rero yaganiriye na bamwe mu bakinnyi mu byiciro bitandukanye, yaba abari mu kibuga, abari gusohoka gato bakabanza kuganira nawe. Icyo ni kimwe, ariko kandi ni imyitozo Amiss Cedric yagaragayemo. Amiss Cedric yavuye mu Rwanda 2014, ubwo ikipe ya Rayon Sport yanganyaga na AS Kigali kuri Stade Amahoro, maze nyuma y'ibihano byaje gufatwa bigafatirwa umutoza Eric Mar ndetse n'abandi, Amiss Cedric nawe aza guhagarikwa. Yagarutse muri Rayon Sport, ari mu igeragezwa kureba niba byakunda. Umwaka ushize Amiss Cedric yari muri Kiyovu Sport, ariko Kiyovu Sport itemerewe gusinyisha abakinnyi, byarangiye adakinnye. Cedric uramuzi akiri wa wundi? Wabonye ate? Ntabwo arakora imyitozo nyine ngo bizemo neza, siyo mbasha kubeshya njyewe, ariko ameze neza. Uyu mwaka urifuza Rayon Sport imeze ite? Iryana nk'ubita gikona. Rayon Sport kandi, nubwo abakinnyi ari benshi, ariko haracyari abakinnyi bashya, uko muri ino myitozo, nk'uko mubibona kuri bano bakinnyi bane bambaye imyenda y'ubururu idasa nk'iya bagenzi babo, aba bo ni abari gukora test. On a quelques joueurs, même travail tactique. Turacyabura abakinnyi, ntituritoza cyane ku mayeri, kuko ni byiza dufite abakinnyi bose. Ubu haracyabura benshi, hari abandi bazaza. Wenda icyumweru gitaha tuzabikoraho byose n'umwiherero, gusa turacyafite igihe. Je sais que peut-être, mais on a le temps. Abakinnyi bashya ba Rayon Sport barakomeje, yewe n'abashya baracyaza, kuko urebye muri staff technique ya Rayon Sport ubonamo umutoza wungirije w'Umurundi Haruna Feruzi, yageze mu Rwanda muri kino cyumweru, ndetse avuye mu ikipe ya Vital'O, ni umwe muri gukoresha imyitozo. Gusa iyo urebye mu kibuga urabona ko uyu Munyatunisiya wazanye n'umutoza Lotfi ariwe ugaragara muri byinshi mu buryo agaragaramo, ariko ubona ko asa nkaho yaba préparateur physique. Gusa mu makuru yari ahari ni uko kuri uyu wa gatanu biba bitegerejwe ko Umunyafurika y'Epfo Ayebonga Lebitsa aza kuba agera mu Rwanda. Nagera mu Rwanda, Umunyatunisiya azakora iki? Icyo cyo ni icyo kuza kwibaza, kubera ko yabuze licence imwemerera kuba yajya muri Rayon Sport nk'umutoza wungirije. Ibyo ni kimwe. Mu kibuga hari abakinnyi benshi turi kubona, hari ba Rutanga bakiri kugerageza amahirwe, ariko hari n'abakinnyi bashya bamaze kugeramo. Twabonye nka Ntarindwa uvuye muri Mukura, abonye Abdelaziz wavuye mu ikipe ya Gasogi, bose bari gukora imyitozo. Moi, je vais te dire non. Est-ce que je connais l'APR? Peut-être les Njye nakubwira ngo oya. None sinzi ya APR? Oya, wenda irakomeye cyangwa iroroshye, tuzakina tuzareba. Si ubu guca urubanza abakinnyi uyu n'uyu, ibyo ntibikora. Ndi muri Mukura, twafashe abakinnyi 200,000, twatsinze APR. Ruhago si amazina, ikibuga nicyo kivuga, nicyo mucamanza. Sinzi abo APR yaguze, sinzi uko tuzaba tumeze, sinzi andi makipe nka Polisi. Buri umwe ari kwitegura mu buryo bwe, nyuma tuzareba. Iyi kipe ya Rayon Sport ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa munani ihafite umukino na Yanga muri Rayon Day, aho benshi bategereje ko babona koko isura nyayo ya Rayon Sport. Gusa amakuru ahari ni uko ari icyumweru cy'igikundiro gitegerejwe. Icyo cyumweru cy'igikundiro kigomba kubamo imikino itatu ya gishuti izasozwa n'umukino wa Rayon Sport na Yanga, ariko mbere yaho hakaba hari imikino ibiri ya gishuti iteganyijwe: umwe uzabera mu karere ka Ngoma, undi ubere mu karere ka Rubavu. Ibyo byose rero ni mu rwego rwo gutegura shampiyona izatangira ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa munani, mu gihe cyo Super Cup yo igishakirwa umwanya. Mu kwezi kwa cyenda Rayon Sport igomba gutangira imikino mpuzamahanga, bashaka kureba niba basubira mu matsinda ya CAF Confederation Cup bagiyemo mu minsi yashize. Nari nje hano nje kureba cyane cyane Abedi. Numvaga nyine hari ukuntu yasubiye inyuma, ariko nkurikije ukuntu yasoje shampiyona n'ubu ngubu uko namubonye, birimo neza kabisa. Iyo ikintu nari mfite agahinda ni umuzamu bahora bavuga ngo umugongo ngo warahitamye, ngo umeze nka fer à béton, ngo y'ibumoso. Niko gahinda nari mfite ngo nje kureba. Nsanga barambeshya pe. Sha itani ibyo numvaga ni ukutubashya 100%. Umuzamu kabisa, ibintu byose ngewe nabonyeho, nabonye abasha. Iyi Rayon Sport ibamo amakuru menshi, amakuru ameza, amabi, abacaracara, utashimwe n'uwashimwe, byose biba ari bimwe. Kugeza ubu hari ikiri ko ku munyezamu Kuyate, mu minsi yashize wasinye amasezerano muri Rayon Sport. Hari amakuru menshi yavuzwe ko adashoboye, yuko ashobora kwikuramo, gusa kuri ubu ngubu yakoze imyitozo na bagenzi be, ndetse ubona ko umutoza Afahmia Lotfi yamuhaye umwanya uhagije muri DK bakinaga, ndetse arimo aratozwa na Bakame wahoze mu ikipe ya Bugesera mu mwaka washize. Pour nous, on a fait, j'ai dit plusieurs fois, on a fait notre choix pour ce gardien. Peut-être on va échouer, c'est la fin du monde, c'est pas la fin du monde. Mais on sait qu'il est un bon gardien avec le temps. Est-ce qu'on a joué des matchs? On n'a rien. Dans l'entraînement, des chuchotements, Twe twakoze amahitamo yacu kuri uyu munyezamu. Wenda bizatwangira kandi ntibizaba ari iherezo ry'isi. Twe tuzi ko ari umunyezamu mwiza. Ese twakina imikino? Ni mu myitozo baba bongorerana gusa, si byiza, nawe azacika intege. Njye sinzi impamvu, si byiza kandi ntibivugirwa imbere mu ikipe. Mutekereza ko yaguzwe miliyoni y'amadolari, noneho umunyezamu akaba ari mubi, arashaka gukina imikino nyafurika. Abafana baravuga kuri za YouTube. Nimureke umunyezamu, mureke ikipe ikore, abakinnyi, nyuma tuzakina. Mu myitozo ni ukuvuga gusa ku munyezamu ni umuswa. Je veux dire, non, on doit encourager les joueurs. Après, on va jouer, Maintenant, il n'a pas joué. Dans l'entraînement, on parle le gardien bon ou mauvais. Gusa hari amakuru menshi avugwa, ese hakiyongeramo Kwizera Olivier mu ikipe ya Rayon Sport? Ibi byose biracyashoboka, ariko amakuru ahari ni uko Rayon Sport gifitemo imyanya. Hari umukinnyi w'umunyamahanga ugomba gusinya mu gukomeza guteranyirizwa amafaranga binyuze ku kanyenyeri, ariko kandi hakavuga n'abakinnyi b'Abanyarwanda. Muri abo Banyarwanda, ese Rutanga kuzamo n'abandi bose? Ni ukuza gutegereza. Gusa hari abakinnyi benshi bakirimo hano bari gukora test mu ikipe ya Rayon Sport, bivuze ko umunsi ku munsi hashobora kuzasohoka amakuru y'umukinnyi mushya wa Rayon Sport waba wasinye amasezerano mashya. C'est un match pour motivation. Ni umukino wo kutwongerera imbaraga. Kuri twe ni umukino munini mpuzamahanga. Reka tuvuge ko wenda bagize umukino mwiza kuri Yanga, aho siho tuzarebera urwego rw'ikipe, ahubwo imikino ya Etincelles, Rutsiro, Marine. Ndabizi ku mikino ikomeye bazatanga byose. Imikino mito niba ari umutego. Rayon Sport umwaka ushize yananiwe imikino mito, itakaza igikombe. Rayon Sport s'est a gagné l'année dernière les petits matchs et les champions. Natangiye gusevinga nyumva ko izakina na Yanga. N'ubu ngubu, ubu tuvugana, amafaranga natangiye gushyira ku ruhande nyekera hirya. Ndavuga ati: "Aya ngaya." Numvisha amabisi y'aya ngaya yaratangiye kuba yarahageze menshi, baratangiye kubukinga. Ndavuga ati: "Nanjye kanange nsevinge, bataza ngo baturushe nyine hariya muri Stade Amahoro, basange natwe twuzuye turi benshi kabisa." Mbo. Ku munsi w'ejo mu Nzove, arakoze cyane Imana izabayo. Eh? Zabayo. Imana izabayo, ubwo muvanye izabayo. Nari ndi gutekereza kuri De Gaulle, ngo iwabo bamwita De Gaulle. Kari akazina ngo papa we yamuhaye, ariko ntikari mu byangombwa. Ku mashusho meza na Kayishema, arakoze da. Babona duse tugirana ibibazo. Ngombwa ko iyo dawa buyishyireho. Tujye none tujye mu Nzove. Mu Nzove twabonyeyo Cedric, bamaze kumusinyisha, ntabwo turamubona mu bantu basinyishije. Cedric Rutanga ntabwo barasinya. Nubwo ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sport, kubera ko n'ubundi bavuzwemo igihe kirekire, Rutanga amaze iminsi akora, nakunze uburyo bakoze communication yoroshye mu miryango ihora ifunguye ku bakinnyi bacu. Hari igihe mba numva ari nko kubwira APR, kuko na APR ntabwo abagaruka ntabwo burya bikunda, uretse abagaruka muri APR bamaze kugenda, ntabwo ari kenshi bikunda. So ntekereza ko muri communication w'analyse hari igihe ureba mbere na mbere ubu butumwa buvuze iki. Ese Cedric araba nka Haruna we yavuze ko aje gusorezaho byatangiriye, simbihamya. Gusa ikintu kimwe buriya gishimishije, yaba kuri abahungu babiri mvuze, yaba Haruna ndetse na Cedric, ni uko umubiri wabo ntabwo ujya uhinduka. Buriya kimwe mu bintu bya mbere bigora abakinnyi ni igihe cy'umukinnyi ashobora kuba yakongera ibiro, icyo gihe n'ibyo yaba ashoboye byose biragorana. Cedric rero ntabwo ahinduka, ahubwo navuga ko Cedric wa 2014 yabaye umwana par rapport y'ingiyi. Ntabwo ari nzi niba ari inzara, kuko bivuga ko nyuma yo guca muri za Mozambique nayo handi ifaranga ryo riri kujejeta, ariko ameze nk'umuntu udashaka gusoreza kuri note yo hasi. Nicyo ntekereza, nk'uko twari twabivuze kuri hano nubwo bitakunze. Igisigaye ni ukureba ese yarongera amasezerano, arasinya muri Rayon Sport. Ntekereza ko rimwe na rimwe, ariko jye sinya nita ku kibazo cy'imyaka, kuko Abafaransa bivuga neza mu Gifaransa bakavuga ngo "Aux âmes bien la valeur n'attend pas le nombre des années." Ntabwo imibare rimwe n'imwe yagiye iba, bavuga ngo imibare ibiki, imyaka iba imibare. Imyaka ni imibare. Mu Kinyarwanda niko babivuga, kubera ko abeza dufite n'ubwo bagititiza isi bafite imyaka hafi 40, ni Cristiano Ronaldo, ni Messi. Ahubwo rimwe rimwe ni ukubanza kumenya ngo uyu turamukoresha he? Ese Cedric aje akina iminota 90? Niba Cedric ari ku rwego, kuko ejo no mu myitozo wa mu Cedric we ntabura, ariko se ni Cedric w'iminota 90? Kuko hari ikintu kitugorana iwacu, ni ibintu bibiri tugora management itugora: ni umukinnyi muto, ni umukinnyi ukuze. Umukinnyi muto ntabwo ari ukuba muri APR na Rayon Sport, kubera ko ntazabona umwanya. Nk'ejo hari umunyezamu nabonye yitwa Yves wo muri Rayon Sport utakagombye kuba ari mu Nzove, yakagombye kuba ari aho azakina, ntabwo ari aho azareba abakina. Ahubwo ukaba uvuga ngo mu myaka 2 iri imbere cyangwa ingahe niwe muzamu Rayon Sport izaba ishingiyeho, kuruta kujya muri Mali kuzana utazi, kujya muri Senegal, ABCD. Iwacu biratugora. Ntabwo ninde ni Ruhamyankiko, ntabwo yakomeje kuba ari muri APR. Ruhamyankiko yakomeje kuba ari gukina, akazaza muri Akazagaruka. APR aje, kuko ntabwo azakina na Pierre, nta nubwo azakina na Adolphe. Kandi uyu ni umwaka we wa gatatu, ushobora kuba ari uwa gatatu muri APR muri FC equipe. Ari muri APR. Ahubwo wazamura umwana wo mu Ntare akaza gukora imyitozo kuri team ya Adolphe na Pierre, kuruta kuzana Ruhamyankiko ugiye ku mwaka wa gatatu gukina. atarakina. Uko mu myaka ni ukuvuga ngo mu minsi 1000 na ishize, mu myaka 3 Ni ntarakina. ukuvuga ngo arutwa na Adolphe wavuye mu Nzove akajya muri AS Kigali, Gukina. akaba aje mu ikipe ya APR, kuko yakinaga kandi akaba aje gukomerezaho. Nk'urugero, mu minsi yashize bafite umuhungu witwaga Ishakiye. Ishakiye yagiye muri Marine. Uwa Ishakiye nta nahuriye na Ruhamyankiko. Ko bigenda ariko. So niyo navugaga rero, umukinnyi muto mukuru tumujira gute? Ni 90 Oya. cyangwa ni 30 ya nyuma? Nabwiraga Kuko bigaterwa n'umukino. Modric arimo arakina. Bigaterwa n'umukino. Erega shampiyona yacu, ukankubwira ahantu muri shampiyona yacu byoroheye gufata umukinnyi nka Cedric ukaba umufite muri squad. Cedric si uwo kuza gukina kuri match ya Marine, si uwo kuza gukina kuri match ya Gorilla, si uwo kuza muri make. Cedric ni uwo gukina muri ya game uvuga ngo dufite umukino na APR. Imikino myiza ya APR yagize umwaka ushize ibiri, Tadeo Rwanga niwe wayikinnye. Kandi yakinnye iminota ingahe? 90 cyangwa se. Kuko tugiye gukina na APR, reka mbanze mfate ku mwanya wa Tadeo, shyireho umukinnyi uguruka, namara kubagira intoki mukubite 30. Hari principe muri ino minsi iri kumfasha y'umuntu witwa Cristiano Ronaldo. Kuki Cristiano Ronaldo yabaye mwiza ku myaka nyuma y'imyaka 30? Ni ukuvuga ngo imyaka itageze ku 10 ya Cristiano afite muri siporo iruta 30 yabanje. Bitewe n'iki? Umuntu amaze kuba mukuru azi icy'ingenzi, adakora byose. Nibyo navuga nti nk'uwo Lamine Yamal bamutiza Cristiano, bamutiza wa mutwe wa Cristiano, akagumana icyiciro cyo hasi, Yamal yazatwara ibintu byose biri muri football. Ariko ubu ngubu ajya muri fête, Abakijagaraye. ajya muri fête agatumiza abatari ngombwa, akabifotorezaho, bikaba ikibazo bitari ngombwa. Ni ukuvuga ngo utaramenya icy'ingenzi. Ariko uri ujyebuka. Bavuga ngo byagenze bite, ngo ari muri Amerika, ngo bijye ngo acanyeho Paris Hilton. Iyo nkuru ntabwo yize ya Cristiano na Paris Hilton, umwana wo mu bakire ngo ufite amucanyeho w'umuhanzi. Uyu munsi afite umuryango. Ubu ngubu ava mu myitozo ajya kurera abana, ubu yamenye iki ngombwa. So nibyo rero ntekereza ko gusa hari amakuru yandi yavuzwe ya ba Sefu bongera amasezerano n'abandi, ariko nanone ikintu cyo kubaza Ubwo kubara mu shampiyona. byo bavugaga kongera harimo Bayisenge wari umaze na Sefu. iminsi ari muri Gasogi Kuko United. Aimable we yasohotse. Na Sefu Aimable we. Kuko kwa Sefu uhita ubimva ko Dafe we bamuhanaguye. Oya, ariko Dafe perezida yaranabivuze. Yeah. So ubwo urumva niba ujya muri médiane. Noneho Dafe we ngo yanze ko banamuha baza bakamuha release letter. Perezida aramubwira ati: "Nta kibazo, si amezi 2 asigaye, ntabwo tuzaguha licence, tuzayaguhemba kuri payroll duhemba abandi." Akugeraho. Ukundi kwezi Ageraho. ageraho turangizanya Kuko buriya nujya kureba médiane, kuko ntuzi yarasohotse Kanamugire. Aravuga muri Polisi. Nujya kureba médiane ya Rayon Sport kugeza ubu harimo Richard, harimo Paplay, oya, harimo Richard, harimo Ntarindwa wavuye muri Mukura, ukongeraho Sefu. Gusa ubu ntibarangiye. Urebye nibo navuga ko abo ngabo nibo Ngenderwaho. Ngenderwaho. So ndumva no muri bano bakinnyi bashya basinye harimo Ubundi se ntibenda kumusinyisha? n'Umurundi w'Umukongomani. So wenda abo ndimo ndenda kujya ndashaka kugira Urashaka ngo abamaze mu gice cya kujya muri Dafe cyane cyane mu gice muri gatandatu, kuri kugaruka, gatandatu. yego. So batatu barahagije, kuko hari igihe utekereza amagana nka Paplay, umutoza akinisha babiri bugarira, ubwo icyo gihe hagakinirwa imbere. So niyo Rayon Sport, ariko indege ntabwo irazima, yaba iziza yaba n'izigenda. N'iziri mu Nzovu. N'iziri mu Nzove, kuko izo mu Nzove zizatwara abagiye, akaba n'izitegereje byanze. Zigiye kuza. Akavuga nk'ibyo ngibyo ngo bakwizera Olivier ngo arashaka kuza muri, nawe ngo arashaka Rayon Sport. Hari ikindi kintu abantu bajya bamenya: hari igihe umukinnyi abwira ngo ndashaka. Ubu nk'urugero, hari umuntu twe njya mwita ngo ni Ekotite, Ekitite uri mu Budage, arashaka Liverpool. Ubu nubwo bamubwira muri Real ntashaka, ikipe ijana no kuvuga ngo baduhaye 100, ati, ntabwo nshaka kugenda, genda ndaguma hano ashaka. kuko mfite amasezerano, yasinye amasezerano hanze y'imyaka 5, ndashaka Liverpool cyangwa nkaguma hano. So rero aha ngaho niba koko Olivier afite Kwizera Olivier avuga ati ndashaka gusubira muri Rayon Sport, bitewe n'uko wenda abakinnyi ishobora kumpushinga abafana bayo, icyo gihe nyine byakorosha. So ibyo byose rero biri kuvuga. Hanyuma nyibwirire ku muzamu. Umuzamu, njye ntabwo njya ndeba imyitozo, ko nzi abakinnyi benshi babeshya mu myitozo bakibura mu mukino, nkamenya n'abakinnyi bakina match bakabura mu mikino, cyane cyane abazi umupira. Burya ntabwo bajya bakora imyitozo. Aguero avuye muri Manchester atarakora imyitozo, akabwira Pep ati: "Wowe jya unshyiramo nkwereka ibyo ngukorera." Akaba biziranye n'umutoza. Cyakubwira ati: "Kuki mvunika mu bintu bitari ingenzi? Njyewe 90 niyo nkeneye." So hari ikintu kimwe ariko mu minsi yashize perezida wa Rayon Sport yabivuzeho. Rayon Sport, ntababeshye banyarwanda mukurikiye iki kiganiro, iyo utayivuze mu kiganiro cyawe nawe utawucitse intege. Ariko hakaba ibintu bibiri mu itangazamakuru. Hari umunyakanada twigisha avuga ngo yasubiyemo icyo abandi bavuze ngo: "When it bleeds, it sells." Niyo mpamvu amakuru atarimo intambara ntabwo agurisha. So Rayon Sport rero, iyo ushaka kugira ngo ikiganiro cyawe gikundwe cyangwa bagutege amatwi, nk'ubu washatse avuga uti muri Rayon Sport uyu munsi indege yaje yazanye umuntu uri kuri level ya Cristiano, Inzovu iruzura, abantu bagire bamubure. Icyiza rero cy'abafana nabonye, ntibacika intege. Uravuga uti rega impamvu bataje indege, nta ndege, nta mpanuka y'indege mwumvishe, ugashaka amakuru, ugashaka impanuka y'indege ukayibura. So nk'uko Latifa bivuze ko atarakina, babonye gute ko ari umuswa? Ko perezida se nawe numvise yaracitse intege ko yamuvuzeho? Tade nabonye nawe ajya Kandi Tade uziko yanavuze ko bishoboka ko nyine bashobora kuza gushaka undi muzamu kuko babonye ko umuzamu Byanashoboka atari ko mwiza. Kuko ngo na raporo bahabwa n'umutoza w'abazamu Bakame nawe ababwira ko Gusa byo nibigera mu kwanga umukinnyi cyangwa kumukunda mu Rwanda, ujye wibuka ko dufite abakomisiyoneri benshi. Icyo cyo kiruta ubwiza bw'abakinnyi, kubera ko mbese Fall Ngagne hari umuntu uzi ko azi umupira? Yize hari Rocky. None? No kuri match ya APR kuri derby ntiyagaragara, ariko bukeye. So ikintu kirimo Nyine ahantu we batinyira ni uko ngo atinya n'imyitozo, kuko buriya niwe muntu ngo ujya kwa Mugemana kurusha abandi mu myitozo. Ejo twasoje atayikoze, ni uko abafana be baje. Yari kamasa cyangwa imyitozo itangiye kwinjira. Ntibi byanashoboka. So ikintu kirimo, reka nkubwize ukuri, jyewe mpa agaciro umutoza n'umuntu birirwana. Kuko Gusa jyewe njyewe gusa mfite nkunze ko Rotifu atangiye noneho kujya mu mujyo wo kudefanda timu. Kudefanda timu ye, kuko mu minsi ishize nawe yabivugaga uko biri, ariko ubu noneho nawe yamaze kugaruka. Rero wa muhungu nakubwiraga ngo uriya uri inyuma ya Bakame, Ndigo, nta muzamu umuturage ureshya kuriya, kandi ikigaragara ko umuhasi ibiryo yabyibuha, ntabwo ari nkatwe. Nyamara nka Pasiya. Oya, Pasiyano ni ikibazo, kuko Pasiyano njye mbona ari kurengerana. Yego, ariko abazamu bagomba kumera gutya, ugomba kugererwa umubiri Kuko, oya, ugusha hasi. Urabona ko uyu Yves ari kuri height ya Thibaut Courtois. Noneho pe. Kuko buriya Pasiya uremera ko ari mugufi mu izamu, kuko Shamil Bate ntabwo akunze kuba yageze mu izamu. Ariko yarifataga ate ko kugeza ubu wari wabona umuntu ukora parade nka Kuba ibintu byabo ari mu myaka 100 ntabwo bivuze ko umuntu agomba kuvuga ko ari ukuri. Ayo nayo mu Nzove barategura Rayon Day muri iyi minsi. Ariko abantu babyumve neza, kick-off itaha kuwa gatandatu tuzaba turi kwa APR, babishaka batabishaka. Batabishaka ntabwo wabibona. Oya, Ntuzi se ngo umuvandimwe wagiye bakamuheza hanze ya gate? Afande, Urumva buriya mu oya, Nzove. Uretse nibarize afande, kuvuga kuba ncitswe nkavuga ngo babishaka batabishaka ni Ugasaba imbabazi. Ngasaba imbabazi, ariko njye kuwa gatanu mu mwanya nigiye mu myitozo yanyu, azaba ari tariki zingahe? Kubera ko impamvu uvuga ngo batishaka, njye wa mugani ngendeye kuri Amarisi, niba kick-off yo twaciye muri poti ya Rayon Sport, kick-off Itaye ni igomba APR. kuba ari APR. Ubundi abandi namwe muzampa impamvu yatuma umuntu abasura, ko hari igihe mbura impamvu. Andi ma ekipa asigaye neza ubaye icyambu cya Mars. Njyewe reka nkubwire, ariko uzi kuba umaze umwaka wose nta muntu urakubaza ngo Ejo reka nkubwire. Kuko uzi umuntu wenyine Urumva? umuntu wumva nkubwire, umuntu umwe yarabaje ati ibintu muri gukomeza muduhata Rayon Sport na APR mugabanye, bazikinisha. Abandi muzi ubuzima babayeho. Ariyo mpamvu ntangiye kubivuga mu cyumweru Yorere. gitaha. Oya, mu cyumweru gitaha nyine afande wasabye. Na afande, ariko ndashaka Akumva. na exclusive kugira ngo tumenye uko iyi gahunda ifite. Reba mu Nzove buriya biranashoboka ko wafata kamera, ntuzi ko hari abantu barebera imyitozo harya inyuma se? Ariko Ishyorongi harya yitwa ku Kirenga, Kirenga nta Ariko afande genda bise kuwa gatandatu ubonye nk'abonye nk'akamesa. Kandi bari abahungu tujya duhurira hano hirya hirya. Kavuga ati turwaye uburenganzira. Abahungu dukubitana imitego hariya hirya. Cyane. Ariko bari gukora imyitozo pe. Kuko ibintu barimo bara abantu bazi runonko, runonko urayizi? Runonko buriya ukuntu ushyiramo ugashyiraho ibi amasinde ugacana, Oya. warangiza Ndahise yemera. ugategereza. Ntiwumva? Eshe, breaking news, afande Afande, Deo. gusa nsaba imbabazi ku biriya bintu nabivuze ngo nanjye nikomeje nire. Uretse mwaramutseho uko muri babiri, ejo ndabatumiye saa 9. Ejo ku cyumweru. Chairman. Imbere ndi inyuma rwose, afande murakoze cyane. Turabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Oya, cyakora byo buriya hari ikintu abayobozi b'ama ekipe bazajya badufasha. Ubu hari umufana wa APR uri gukurikira iki kiganiro agahita avuga ati kubera iki bagiye gusura Rayon? Kubera iki? Bigahita bibyara utuntu tumeze nk'amatiku. Ni Abareyo. Ngo ni Abareyo. Reka nkubwire, ntawe ndya iwabo. Niyo hari na kapuri mbese bari baguhaho. Nta nako nkeneye. Uyu mwuga Yewe nzatungwa niyo twanjye twihigiye. Uyu mwuga tuwukora tuwukunze, nta kindi kintu. Hari umuntu Gusa njye hari umuntu reka nyine ngutera agastori, ibyo bintu ntubyibagirwe. Hari umuntu ni positingi ejo bundi kira menya iriya foto na Muvunyi turi guteguza abantu ikiganiro, ngo ubwo bakanze akanyenyeri, ndamubwira nti sha nta muntu wabona akanyenyeri kankwiriye. Kagatuma mpindukira. Si wezi. Katarahindukiye mara amezi 5. Vuga ibyo bintu dukomeze. Katarahindukiye mara amezi 5 kahindukira ubu ngubu. Courage cyane Tariki kubera chairman zingahe? Oya, yakwemereye impamvu? gusura Reka nkubwize imyitozo. ukuri. Hari smartness. Mu minsi yashize hari umuntu ubwahura ko njye reka nkubwize ukuri. Mbere ukuntu abantu bajyaga banyataka ngo ese nguri umureyo ugacya ndi umu APR. Njye buriya nivyo bintu byambere binshimisha kuko nta muntu uzi ikipe mfana, ko nta niyo muri izo mfana. Iyo mfana navuze ko nzajya kwifana yazamuye umutwe. Impamvu mbivuga mu minsi yashize. Ubu Kayishema niwe nyenyeri, niwe nyenyeri iburasirazuba. Indi yarazimye. Twabahaye Adolphe. Twabahaye Fitina baramushakaga, bari bamukeneye. Tuzabaha Tubabikiye Jangwani. Oya, twabahaye Afande Deo, twabahaye mushuti wanjye ufite ngo amantuze ngo impeta 5. Yari afite 5 hano, Rudifu. Ikintu gisigaye ni iki? Muri APR. Icyo Harya wa mutipe yitwa Nitagwi Nitigwe. Cyane, Jackson, Michael Jackson. Ni ukuvuga ngo afande rero Uretse siko adafite uruti nk'urwa Michael Jackson, gute uvuye? Wa muvandimwe ntuzi. Ndavuga ati Nitagwi Nitigwi. Ubu ikintu ntegereje ni iki? Dukeneye kamera nziza ya Zabayo. Iri Zabayo kumukurura. itegura kuwa gatatu tuzajya n'ejo. Ejo ni Sunday, ndetse Ejo turaza kubipanga. Afande apfa kuba yatwemerera. Cyane. So ikintu nshaka nk'ubu ni urugero, reka mbivuge wenda abandi bazabikore, ariko abantu bamenye ko wenda njye babitanzemo igitekerezo. Tuba tugomba nk'ubu kuba tuzi umutoza wa APR icyo atekereza ku Rwanda, kuri APR. Abafana ba APR bamenye ngo umutoza wacu akina iki. Umutoza ubundi yakubwira ngo ngiye nkina 4-4-2, ahasigaye ibindi uzabona bizahinduka. Ibyo bintu mubyitege ko abatoza bagiye kutuganirira, kuko biriya bintu byo kuza ubonye ukuntu nijoro twavugaga bose, abantu bose bashyizeho kamera, mikoro, bamwe hari nk'abazaga ikibazo ngo APR ngo wayitwaye igikombe ute? Nta kibazo. Ndashaka muri kick off mugiye kujya mubona bya bintu uvuga ngo umuntu yagiye yica amara icyumweru atekereza icyo azabaza umutoza wa APR, umutoza wa APR asubiza abafana ku buryo abafana hari n'igihe na afande ashobora kwicara batereka ko biriya bintu uzi ko umutoza nanjye ntari muziho. Niyo shusho nshaka kubona muri kick off. Recrutement zirakomeje. Ya, akazi karakomeje kandi turagakunze, kuko mu myaka 6 ya kick off igomba gukomerezaho, igakomeza ikaba nk'umuvinyu. Ha? Uko umwaka ushira ikamera nk'umuvinyu. Bwiza kuri imyaka 20 ya kick off tuvuga ngo twageze kuri iki. Mayi veni nzagerayo kundeba. Nzaba nkiri muto, ariko gusa icyo nemera cyo nzaba mfite, nzaba hano hejuru, nta mpamvu kanta watangiye gukora nzatera ka siporo. Nta kanta azatera, ni utuntu tw'umweru gusa. Ariko imbaraga zigihari. Zeti itaratangaje.